ngwino kuri Yesu ibyaha byawe ubibabarirwe n'umubyeyi ugira ibanga nawe uyu munsi ngwino kuri Yesu ibyaha byawe ubibabarirwe nawe uyu munsi yakweza ngwino kuri Yesu ibyaha byawe ubibabarirwe Yesu yakijije benshi nawe uyu munsi ngwino kuri Yesu ibyaha byawe ubibabarirwe n'umubyeyi agira neza nawe uyu munsi ngwino kuri Yesu ibyaha byawe ubibabarirwe umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi w'umugisha niho naronye y'intsinzi Gologota umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi umugisha niho naronye y'intsinzi yamanitswe hagati y'ibisabo bibiri yari umuziranenge na gicumura afite yashenjagu iwe nge kugira ngo ancungure amena amaraso baramushinyagurira bamwica urupfu rubi ari nge nawe azira apfa mu kimbo twari bupfemo Gologota umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi w'umugisha niho naronye y'intsinzi Gologota umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi w'umugisha niho naronye y'intsinzi bamwambuye ikanzu y'ubwami bamwambika ikamba ry'amahwa bamubwira amagambo mabi ndetse yo kumuca intege ariko Yesu ntiyacika intege Gologota umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi w'umugisha niho naronye y'intsinzi Gologota umusozi wari uw'ibivume wambereye umusozi umugisha
niho naronye intsinzi. Intsinzi y'agakiza nayiheshejwe n'umukiza, ubu sinkiri imbata y'icyaha, Yesu yarancunguye. Intsinzi y'agakiza nayiheshejwe n'umukiza, ubu sinkiri imbata y'icyaha, Yesu yarancunguye. Intsinzi y'agakiza nayiheshejwe n'umukiza, ubu sinkiri imbata y'icyaha, Yesu yarancunguye. Hariho muganga mukuru uruta abandi bose bo kw'isi, muganga ukiriza ubuntu nta kiguzi na kimwe ajya twaka, usibye indwara z'imibiri n'iz'imitima Yesu arazivura. Uwo muganga w'umuhanga nta ndwara n'imwe ikimunanira, yakizaga abafite ubumuga bwo kutagenda bakagenda, yakizaga abafite ubumuga bwo kutareba bakareba. Yesu nawe amusanze amusaba ubufasha ngo abumwibe. Uwo muganga w'umuhanga nta ndwara n'imwe ikimunanira, yakizaga abafite ubumuga bwo kutagenda bakagenda, yakizaga abafite ubumuga bwo kutareba bakareba. Yesu nawe amusanze amusaba ubufasha ngo abumwibe. Uwo muganga w'umuhanga nta ndwara n'imwe ikimunanira. Ibuka umusirikari w'umurumi igihe yamutakiraga, adakana kanjye kararwaye kandi kari bugufi gupfa. Mu kwizera k'uwo musirikari Yesu yaramukijije, nawe n'umwizera uyu munsi aragukorera ibikomeye. Yakizaga Yesu, yakizaga abafite ubumuga bwo kutagenda bakagenda, yakizaga abafite ubumuga bwo kutareba bakareba. Yesu nawe amusanze amusaba ubufasha ngo abumwibe. Uwo muganga w'umuhanga nta ndwara n'imwe ikimunanira, Yesu yakizaga abafite ubumuga bwo kutagenda bakagenda, yakizaga abafite ubumuga bwo kutareba bakareba. Yesu nawe amusanze amusaba ubufasha ngo abumwibe. Uwo muganga w'umuhanga nta ndwara n'imwe ikimunanira. Ubu buzima tubayeho bibaho kudukurwa mu mubiri, igikwiriye buri wese no kwiboneza igihe agihumeka, kugira ngo kuri urya munsi ubwo abasinziriye bazakanguka, tuzabane n'umwami Yesu, indwara n'urupfu biragiye. Tuzahora turirimba indirimbo z'abanesheje, tuzakina urupfu k'umutima tuti kunesha kwawe kuriye.
ntacyo tuzaburira muri ubwo bwami bwo mu ijuru. Kuzabura muri ibyo byiza ni ukunyagwa zigahera. Tuzahora turirimba indirimbo z'abanesheje, tuzakina urupfu rw'umubyi batuti kunesha kwawe kuriye. Ntacyo tuzaburira muri ubwo bwami bwo mu ijuru. Kuzabura muri ibyo byiza ni ukunyagwa zigahera. Kuzabura muri ibyo byiza ni ukunyagwa zigahera. Kuzabura muri ibyo byiza ni ukunyagwa zigahera. Ntuzabureyo. Isi ifite ibibazo cyaburiwe umuti n'igisubizo. Imitima ya benshi yamaze gushenjagurika, ikibazo cy'urushako ushatse nawe akakunanira, ikibazo cy'urubyaro ababyeyi bakaba ibirumbo, ikibazo cy'impfu nyinshi z'amakimbirane mu miryango, ikibazo cy'ubukene hirya no hino ku isi. Ariko nimuhumure, hari umunsi bizarangira. Aya marira aya marira turira tuzayahuzwa, akagahinda dufite tuzagashira. Nubwo isi dukina ku mubyimba ikarushaho kudusharirira, Yesu ari hafi nimuhumure. Umuntu aba afite umuryango umukunda nawe akawukunda, mu kanya gato nk'ako guhumbya akagirwa imfubyi cyangwa incike. Satani agakorera mu bantu bakica abantu urw'agashinyaguro, ntibibaze ingaruka zizabaho nyuma yo gukora ayo marorerwa. Nibaza abo bakoze mu byuma kugira ngo bahemuke bigezeho, Satani acurika imitima yabo maze bagakora ibidakwiye. Ariko nimuhumure, hari umunsi bizarangira. Nabo hejuru twese twagiye. Aya marira tuzagashira, ikarushaho kudusharira. Yesu ari hafi nimuhumure. Aya marira turira tuzayahuzwa, akagahinda dufite tuzagashira. Nubwo isi dukina ku mubyimba ikarushaho kudusharirira, Yesu ari hafi nimuhumure. Nubwo isi dukina ku mubyimba ikarushaho kudusharirira, Yesu ari hafi nimuhumure. Nubwo isi dukina ku mubyimba ikarushaho kudusharirira, Yesu ari hafi nimuhumure. Nubwo isi dukina ku mubyimba ikarushaho kudusharirira, Yesu ari hafi nimuhumure.
Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Tugera igihe twakaruhutse tukongera tukaruha, twagera igihe twakanezerewe maze tukababara, twagira ngo twirinze bimwe hakaziraho ibindi bishya, tutabasha izina ryawe Mana ngo ugire icyo dukorera. Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Dukora ibishoboka byose dushaka icyadukingira, ibyorezo ndetse n'ibiza tugirira muri iyi si, rimwe tukabigeraho tukagira n'ubuzima, ariko iherezo n'ubundi rikaba iryo kububura. Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Yesu we, Yesu ngwino tubere urukingo rudukingira, abari wowe wo kuturinda mu bihe nk'ibi bikomeye. Imbaraga irimbura tuyikumire, idukize uyidusukire, dufate udukomeze kandi ntuturekure, muri wowe niho tubonera amahoro. Babera masusa, aho muganga ari manedari, muganga nacyo yakora. Kuba tukiriho uyu munsi ntabwo ari imbaraga z'umuntu, kuba tukiriho uyu munsi ni wowe uhoraho. Reka ubugingo bwacu tubwegurire Imana, impagarike yacu yose tuyegurire Imana. Aho Imana itari abarinzi babera amasusa, aho muganga ari manedari, muganga nacyo yakora. Kuba tukiriho uyu munsi ntabwo ari imbaraga z'umuntu, kuba tukiriho uyu munsi ni wowe uhoraho.
reka ubugingo bwacu tubwegurire Imana, impagarike yacu yose tuyegurire Imana, reka ubugingo bwacu tubwegurire Imana, impagarike yacu yose tuyegurire Imana, reka ubugingo bwacu tubwegurire Imana, impagarike yacu yose tuyegurire Imana. Muri uyu mwanya reka mbashimire ubwitange mwagize, cyane ko imvura yatumye ibihe tubyegeranya, ariko nubwo imvura yatumye ibihe tubyegeranya, Imana yacu ni umukozi w'umuhanga. Ndashimira rero abayobozi babonye ko twahita dufatirana gahunda, kuko n'ubundi ubu ubwitange bwanyu ni nabwo bwagombaga gutuma hari icyo mutahana. Ugira umugisha akaza aziye ku isaha bavuze, ubagiye guhura n'ubu turimo kwiga. Ukererwa arasanga dutashye, kuko twize dukeneye n'umwanya wo kuza ibyo twagize gute, ibyo twize. Nimugoroba bambe kare nabwiye abajene yuko bagomba kuza. Ndagira ngo nirebere abasore bari aha ngaha twasigaranye, akaboko hejuru. Oye, birashoboka si cyangwa ntago murimo kumva amatangazo? Ndabajije ngo abasore bari aha muhaguruke, nimuhagurukiraho muri, kugira ngo menye niba ari abasore koko bari bashyize akaboko hejuru. Amen, amen cyane. Abakuru mushatse mwahaba abasore amashyi, bagerageje pe, murakoze cyane. Tugiye kwigana icyigisho ari nacyo gisoza kandi kiraba kigufi, ariko kidusabe gutekereza. Ni icyigisho kibaza ngo ko dufite igihombo cy'abasore, ikibazo ni ifumbire. Ko dufite igihombo cy'abasore, ikibazo ni ifumbire. Yego, mu magambo make turimo turarumbya abasore, ikibazo ni ifumbire idahari. Impamvu iki kibazo nakibajije, nagisomye mu gitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi. Ubundi abasore ahantu bagomba kuba bari, hagomba kuba hari ibirungo runaka n'ifumbire runaka. Iyo fumbire rero, ifumbire yose igomba gutuma abasore baterwa mu nzu y'Imana, bagashishira mu bikari byayo. Iyo fumbire yose Imana yagize gute, yayishyize muri uyu murima wayo. Ariko hari igihe haba hariho ifumbire y'umwimerere n'ifumbire mvaruganda. Abasore bacu mukurikije uko mubabona, bakeneye ifumbire y'umwimerere cyangwa barashaka mvaruganda? Bari bakeneye y'umwimerere ariko barashaka ifumbire mvaruganda. Kubera iki ifumbire mvaruganda? Yeza ibintu byinshi kandi mu kanya gatoya. Ifumbire y'umwimerere, ibintu byerera igihe kinini kandi bikazera ari bike, ariko bikaba ari original, bifite uburyohe. Abajene turimo kumvikana ako kantu. Rero umusore wemera kwihangana, agategereza, akagira amatsiko y'umusaruro Imana izamukuramo, abo ngabo nibo bashobora kuryoherwa n'ubuzima gusa. Rero dufite igihombo. Muze kundebera mu gitabo Ellen White yanditse cyitwa Ibihamya by'itorero, volume ya mbere, page 325. Ni icyigisho cya 12. Muri iki cyigisho umuhanuzi w'Imana yerekanye ikibazo gituma mu itorero turimo kurumbya abasore. Kubw'ibyo rero ndagira ngo nsabe buri musore turi kumwe nawe aha ngaha, koresha ibitekerezo byawe.
muri iki cyigisho uze kugifatiramo imyanzuro n'ingamba, ushaka uburyo uyu mwaka turimo gutangira Imana itabara ubwonko bwawe, igatabara agakiza kawe, kandi Imana ikazahira icyerekezo cyawe. Paje 325 haranditswe ngo abasore bakomeza isabato birundumuriye mu gushaka ibinezeza. Nabonye ko nta n'umwe mu basore 20 uzi icyo iyobokamana rishyizwe mu bikorwa ari cyo. Umwe muri 20. Ndagira ngo mbabaze, fata abasore 20, dufate urugero, ubwo si korari yose. No kuvuga ngo kubona mu bantu 20 umusore umwe muzima uzi ikiyobokamana bisobanuye, akaba azi gushyira rya yobokamana mu bikorwa. Kubona umusore umwe kuri 20, Elena White yararebye abona ntibigira gute, ntibikunda. Muyobozi, ufite abasore bangahe hano? Shyira muri rusange imibare ya hafi. Abasore ni bangahe? Nta muyobozi w'abasore uhari? Ni nka 200. Nka 200 rwose. Ubwo mu basore 200, muranyumva neza, twakagombye kuba dufitemo abasore 10 b'intwari, abasore 10 b'intangarugero, abasore 10 bahoza Imana amarira ku by'abasore. Ariko nagira ngo mbabwire ngo kubona abasore 10 biragoye. Nshobora guhagurutsa umuntu hano w'umusore ufite imyaka 35, 40, nkamubaza nti kubera icyo udashaka? Kubona mufite abakobwa benshi hano kandi ubona ari beza barize, ubu wabuze umukobwa hano? Agahita ambwira ati rero nubwo ubona hano buzuye nabuzemo umukobwa. Birashoboka ntibishoboka? Ushobora kubaza umukobwa ukamubwira uti kutarimo gushaka, ni abahungu bakwanga cyangwa urabapinga? Akakubwira ati ukureba hano hari abasore, ariko kubona umusore wavamo umugabo ni ikibazo. Niba icyo kibazo rero gihari, biragoye mu gihe muri mu nyubako kuba haboneka abasore 10 bakavuga bati twebwe nimuduhe igihande cyacu. Uko mujya muhamagara babagabo baba boss, natwe tuzaza duhamagarana. Mutujyane mutwereke inkingi yacu tuzayizamure, nimurangiza muzatubaze ngo inkingi y'abasore iri he? Hariyo mugira? Nta kibazo. Elena White we yeretswe yuko mu basore 20 nta n'umwe witeguye kuba yafata iyobokamana azi ngo arishyire mu bikorwa. Arangije aravuga ngo ikibitera ni iki? Bahora biruka inyuma y'ikintu cyahaza icyifuzo cyabo cyo guhinduka no kwishimisha. Mu magambo make, bahora biruka inyuma y'ikintu gishobora gutuma ubuzima bwabo buhinduka, kandi nanone bakibona bakomerwa amashyi, bakibona bari mu buzima bwiza. Kubw'ibyo bahora bafite amatsiko y'ahazaza habo barwana naho. Uyu munsi dufite icyigisho cyiza, ndagira ngo tujyane muri Bibiliya. Ni ukubera iki ushobora kubona mu gihe cya Elena White abasore 20 haraburagamo umusore umwe mu basore 20? Ese uyu munsi mu basore 20 twabonamo umusore umwe? Ngiki kibazo. Ndagira ngo nihagurukirize umuhungu n'umukobwa baze bamfashe. Ni ibibazo mbabaza ariko bitagendeye ku buzima bwabo, ni ibibazo bya rusange. Hagira umukobwa n'umuhungu bamfasha batambuke. Barabuze se murabyihakanye? Yes, yego rata, iyizire. Abahungu sereka dahisi yarabakanze ntawaza. Hagira umuhungu utambuka.
twavuze nabi abahungu. Iyo uvuze ngo abahungu kuri iki gihe bisigaye bisobanuye ngo umuntu ufite imyaka yarengeranye. Haza abasore, haza umusore. Rega abayobozi b'itorero ibintu byarahindutse. Nta musore ze, nta mubuza. Abusha isi yaragukanze ku buryo wicara ku ntebe y'imbere hakabura umusore sha. Yes. Imana ibaho umugisha. Imana iguha umugisha. Yes, ndabishimiye cyane. Mwegere hino. Tugiye gufatanya. Mu ncamake, itorero ririfuza abasore, imiryango irifuza abasore, igihugu kirifuza abasore. Muranyumva neza? Noneho abakobwa bakeneye abahungu, abahungu bakeneye abakobwa. Kubera iki uyu munsi hariho icyuho, hariho kurumba? Uranyumva neza? Kuko uyu munsi wa none simbizi nawe iyo ubireba n'amaso yawe ubona yuko abakobwa barimo kurumba. Ukurikije wenda uko wakuze, uburyo watekerezaga isi izaba imeze, ariko ukareba abana biga munsi mu myaka yo hasi, ukareba abakobwa uko basigaye bitwara, wowe nawe wemera ko abakobwa barimo kurumba? Yego, ndabyemera. Ndabyemera. Mubahe mikrofone yabo. Yes. Tusubize neza. Yego, ndabyemera ko bari kurumba. Urabyemera? Ni ibiki bibikwereka yuko abakobwa barumbye ku buryo wicara ukavuga uti aha? Uzi ko hari igihe ugera ugahita uvuga uti Mana, uzama amahirwe nkure mu wanjye, abasigaye uzishakire. Ku buryo hari n'igihe ubona kuzabona umugeni bizaba ikibazo. Ibiki? Wenda dukoreye nk'ibintu 5 bituma ugira ubwoba ugahita ubona ko abakobwa barumbye. Ibyinshi bikubiye mu myitwarire. Imyitwarire, yego. Mu myitwarire harimo inshuti zabo, inshuti bagendana, imyambarire, uburyo basigaye bambara. Hari umugabo twari turi kumwe, ni umugabo twari turi kumwe mu rugendo. Yego, twaciye ahantu tubona umuntu wambaye akantu, noneho twari turi kumwe n'umuntu aratubwira ati uriya muntu mwimurangarira, indege yari imusize yambara ibiri hafi. Yari yambaye ikariso, afite utuguru utamenya uko duteye, yashukiye mu mutwe rwose, umureba ukibaza se ni umurwayi wo mu mutwe ni iki? Ariko umuntu yaratubwiye ati mwimutindaho, indege yari imusize yambara ibigize gute? Ibibangutse. Hari igihe rero kubitana n'umuntu no ku rusengero yambaye ibigize gute? Ibibangutse. Uyu musore ati, kandi noneho ikintu gisekeje, ntureba yuko uyu musore avuze ngo iyo arebye imyambarire y'abakobwa ahita abona hariho kurumba? Umukobwa wambara nabi buriya ngo abagira ngo akangure uyu musore. None najya mbabaza, urimo uramukangura cyangwa arimo aragupfobya? Ikindi, uko bashaka kugaragara. Ibi ngibi byo ni ibibazo. Hari ahantu nagiye kugura ibikapu, nari ndimo kugura igikapu cyo kugendana mu rugendo ejo bundi. Ntungurwa n'isoko ridasanzwe. Nahasanze ibintu bambika ibituza ku buryo umuntu nutagira ibere ugira ngo rirahagaze. Masanga ibintu by'ibibuno, nuvuga ngo hari ikibuno gifite hano imbere n'inyuma ukwacyo, hakaba n'igifite inyuma gusa. Icyo kibuno ariko kikazamuka kikaza kikabanza kigakanda inda we. Noneho ikibazo, ubu rero hari igihe uzaza urambagiza umuntu bigusabe kumurambagiza ufite n'urushinge rwa supaguru, ujombaho yatakugeta uvuga uti ni ikibuno cye. Ariko mbabaze, ni ikibazo si ikibazo? Ni ikibazo. Uzi ko hari umuntu muganira wazajya kubona ku munsi w'ubukwe ukagira ngo bamusakambuye, se arafunguwe, yari yarafunzwe, yari yararwaye, byagenze gute? Ugasanga umuntu yari muremure yabaye mugufi, yari inzobe yabaye igikara, yari afite agatuza, ukibaza se ni ibiki byabaye? Reka mbabwire, ibi bintu nawe ubwawe ubibonye umutima wakurya, harimo kurumba. Ikindi kintu kimwe, yego, nibyo bifuza gukora. Ibyo bifuza gukora, urugero, ugasanga kuko yabonye wenda nk'umuhanzi, yego, niba afite tatuwaje nda n'urugero kwibere cyangwa ku kibero cyangwa ahandi hatandukanye, yego, nawe kumva yabikora kandi atazi impamvu yabikoze. Icyo bita urwiganwa. Umuntu ni umuririmbyi w'indirimbo z'isi,
ikimutunze ni ukwerekana amabere ye, agakubita tatuwaje ku kibero kuko n'ubundi yambara ikariso ntacyo bimutwaye. Mbabajwe no kubabwira ko mperutse kureba korari imwe, mbona umuririmbyi wayo afite tatuwaje rwose umuririmbyi. Byarantangaje. Wowe wicaye ku byuma tubiziranyeho ngira ngo nawe urabizi. Noneho uhita wibaza, uyu muntu byibuze ni umudivanisiti, none se niba bwaramukamanye ubu yabuze n'umudivanisiti baturana, none se niba yarabuze uwo baturana ntawe baziranye kuri social media wamubwira yuko yarengereye? Ibyo ni ibintu by'indaya, ariko ugasanga umuntu yabigize isuku. Ni ikibazo si ikibazo? Imana igumuye. Mpereza mikrofone. Yego, bawegeye hirya umukobwa yegereye hino. Umukobwa ni umukobwa wanjye, nagize amahirwe yo kumurera ari mutoya. Yesu ashimwe. Aha, ndashaka kukubaza, iki kibuga urabona kitanyerera? Kiranyerera. Ikibuga cy'abahungu n'abakobwa kiranyerera ni kinyerera? Kiranyerera. Aha, none nagira ngo mubaze, iyo umukobwa arimo kugenda akura, uko umukobwa agenda yunguka ubwenge, agenda arushaho gutandukanya impamvu zamusunikaga mu rukundo, agenda yunguka inshyashya. Ibyo nibyo bituma umuntu mwakundanye muri segonderi, uyu munsi wa none muganira ukamubwira uti tuzaganira ibindi, ariko ibyo kuvuga ngo twaba inshuti tw'abana reka da. Kuko impamvu nshaka umuntu ufite ibitekerezo, uzazamura ibitekerezo byanjye kandi akanzamura nanjye nkamuzamura. Wowe rero ku ishuri twaganiraga iby'amavoka, tukaganira iby'inkweto, ntago rwose wavamo umugabo. Ukabona n'umuhungu arakurebye arakubwira ati kabisa ibyo uvuze nibyo. None nagira ngo nkubaze, ni ibihe bintu bine ubona mu buzima bwa rusange bw'abahungu bikagutera kubona yuko abasore b'iki gihe, abo mungana cyangwa bari munsi yanyu, bashobora kuzarumba umusaruro tubategerejemo, igihugu kibategerejemo, itorero ribategerejemo ntuboneke? Ni ibiki bine byibuze bigutera impungenge? Cyambere no kutimenya. Kutimenya, urugero? Kutamenya uri muntu ki, uhitamo iki, Yego. kuba ndi. Kutimenya no kuvuga ngo ushatse kuvuga ko umuntu yishyira mu rwego rutari urwe. Umusore rwose akaza akabona umukobwa nk'uyu w'inzobe, yarangiza agahita atangira agafata utuntu tw'udufaranga agahita avuga ati tugende baguye inkoko. Uzi ari iya kangahe agiye kurya? Wabona iwabo baranaziriye bakageraho bakazihaga, bakaba baragarutse kuri tofu. None se ko wibye kugira ngo ubone inkoko, uzahora wiba kugira ngo uzibone? Icyo ni ikibazo cya mbere, kutimenya. Usanga umuntu yishyize mu rwego rutari urwe. Icya kabiri, abo bagendana cyangwa se yego, inshuti bagendana. Wemera yuko inshuti zishobora kwica umuhungu wari ufite icyerekezo? Bigenze gute? mu rugero iyo abona ashaka kugira ngo agende nk'undi kandi afite uko ari. Yego. Nyine numva ko agomba kumenya nk'uko nabivuze bwa mbere uwo ari we. Yego. Akamenya ngo ndahitamo nde kugira ngo ariwe tugendana. Yego. Aha, hari abadamu bari aha bubatse badafitanye ikibazo n'abagabo babo, ahubwo bafitanye ikibazo n'inshuti abagabo babo bagize gute bafite. Ukumva umudamu aravuze ati papa kana ndakubaha, urabizi ndanagukunda, ariko kuva watangira kugendana na papa kanaka usigaye uvuga nabi, amafaranga sinkimenya aho yagiye, usigaye upanga imishinga simbimenye, kandi nsigaye nkureba nkabona warahindutse. Telefone yawe najyaga nyijyamo nkayitabaza, none telefone washizemo na password, iyo ngiye kuyegera uza wiruka. Papa kana byagenze gute? Uwo mugabo ushobora gusanga atari mubi, azize inshuti mbi. Umusore rero w'umuhungu inshuti ze azanye, reka mbaho urugero, ababyeyi baba mama muri aha mukuze murabizi, umwana iyo azanye abana babana ku ishuri uhita umenya niba uhindura ikigo. Nibyo, hari ukuntu umwana azana n'abantu ukajya kubona ukabona barimo baragira, barimo barisekesha ubusa, wajya kubona ukabona ikintu kimeze nk'ikirara kirimo kiragenda kirunguruka mu nzu hose kivuga iwanyu nahase mani. Waraza ukavuga uti mwana wanjye apfuye rubi rwose. Buriya hari ababyeyi bahindura ibigo by'ishuri
kubera inshuti yabonanye n'umwana. Abahungu bahindurwa n'inshuti bagendana cyane. Abakobwa rero, buriya umukobwa w'umuhanga areba umusore abantu bagendana. Ukareba umuntu abantu babana mu nzu, uhita umenya ko azubaka cyangwa atazagira gute, atazubaka. Yego. Cya gatatu, abo bagisha inama, ababyeyi cyangwa se abakuru bumva ko bakwiriye kubagira inama bitewe n'uko bameze. Uriya musore ariyaminiya cyangwa se nta nama yakira. Hari umuntu muganira agahita akubwira ati nge ndemera ngaheba. Ibintu byose akavuga ngo aremera agaheba. Ntashobore kuba yaganira na mama we na papa we, no ku rusengero ntabe yakwakira inama. Umuntu utemera inama rero ntuzamuha inama wabaye umugore ngo bikunde, ntibibaho. Ubundi iyo urebye amatwi y'abagabo yumva neza bakiri abasore. Ikintu utamubwiye ari umusore mukirambagizanya, ntabwo uzabona aho uca ngo ukimubwire, biba bigoye. Ikindi kintu cya kane kigutera ubwoba noneho, kutubaha Imana no kudasenga. Kutubaha Imana no kudasenga. Yego. None se reka nkubaze, iyo abasore bari ahantu baganira ukumva arimo ararata abasore yasambanye nabo, ibisigaye byarateye no kuri YouTube usigaye ujya kubona ukabona umusore aravuze, baramubajije ngo none se ngo uretse bya bindi byateye ngo by'abantu binjiji, ngo nk'ubu nkawe ngo utumaze amatsiko, ngo ni bangahe ngo umaze guhindurira amateka. Guhindurira amateka ubwo ngo nabo yasambanye nabo ari amasugi abahindurira iki amateka. Ukabona umuntu arebye hejuru, bakamubwira bati tubwize ukuri, yarangiza ati nge ndi umusirimu cyane, ati 200 ndumva bagiye kugera. Ni ukuvuga ngo ubu abasore benshi basigaye birata imyato y'ibyaha bakoze, ntibibuke yuko ibyo byaha bakoze ari n'umuvumo ubari ku mutwe. Yego. None ndashaka kukubaza, ukurikije ibibazo by'ingo abantu bubatse bafite n'ibibazo wumva mu rusengero, uko ugenda ukura wumva ufite morale yo gushaka cyangwa ugenda uyigabanya gake gake? Kibazo kirakomeye. Ubu ufite ibintu wumva bigusunika kuba washaka, cyangwa ibyo ubona byinshi bigenda bituma ugenda witsa umwuka gake gake? Uko numvaga mbishaka mfite nk'imyaka nka 18. Yego. Ntabwo ariko ndiko bishaka ubu byaragabanutse. Byaragabanutse cyane. Gahore. Mbonye umwisiraheli utagira uburyarya akira rwose. Mube mugiye abantu mubampera amashyi rwose. None nagira ngo nibarize umuntu wubatse. Pastor egera hino, Pastor egera hino rwose. Umusore mu myaka 18 yumvaga Imana imugiriye umugisha azashakira mu myaka 23. Magingo yarimo arajya gusatira ya myaka 22, arimo aragenda byigiza kure, arimo kuvuga ati reka mbanze ndebe neza. Pastor, utekereza ko ni ibihe bintu abantu bubatse barimo gukoramo amakosa bitera ubwoba abakiri bato ku kudashaka? Hari byinshi, ariko ibyo bariya abana bavugaga no mu bakuze harimo abafite imyitwarire mibi. Kuko niba umuntu afite uwe yashatse, akaba ari umugabo cyangwa se n'umugore, kandi akararikira abo hanze, akaba umuntu udafite discipline, udafite ikinyabupfura muri we, ntabe inyangamugayo, kandi nicyo Bibiliya ivuga. Uwo musore ukuri ubyirikiye iruhande rwe ntabwo azabona yuko gushaka hari agaciro bifite. Azabona yuko akomeje kwibera uko ari biruta ko wabeshya ko ugiye kuba umuntu w'inyangamugayo kandi bitazagufasha kuba inyangamugayo. Ibyo rero bituma zinukwa. Hari ikindi n'ibyo bavugaga bijyanye n'imyitwarire y'abasore muri iki gihe n'abakobwa, akareba agashaka akabona nta muntu ashobora gutoranya guhitamo. Icyo gihe rero biramutinza. Hari n'ababivuga, hari abo tugenda tubaza, ariko utekereza ko igihe cyawe cyo kubaka ari ikihe? Ateze ko ntawe mbona nkwiriye kubana nawe. Nyamara wasanga mu ruhande rwe
hakaba ubwo nawe umureba nawe asanga ari uko nguko bimeze, bigatuma rero ibihe bitinda ndetse bamwe bakanagendera ko bakazarinda basaza ari uko nguko bameze. Ariko n'imiryango itabanye neza ituma abasore benshi n'abakobwa batifuza gushyingirana, kuko batekereza ko hirya y'aho ngaho bishobora kuba bibi nabyo. Murakoze. Kera ndi umusore najyaga nkunda gukurikirana abantu baje gusenga, nkabona abantu bamanukanye bafatanye mu kiganza bakaza baganira, umumama yambaye neza. Nakundaga kubona umuntu w'umumama wambaye nk'abadamu, kumubona yambaye nk'uku nguku wambaye, cyangwa akambara agakoti n'ijipo, cyangwa yakenyeye atwaye umwana. Narabibonaga nkabona ni byiza. Nkakunda kubona umugabo yambaye kositimu cyangwa indi myenda yashyizeho agakaruvate. Mbega nakundaga kwicara ahantu ku rusengero rwacu ku buryo binjiraga mbareba. Noneho nkareba ukuntu abantu bose babarebye, nkabona ukuntu umuntu wubatse ahoberwa n'abantu bamufitiye inzara n'inyota, abantu bose bambwira bati tuzagusure ryari. Nkabona ni ibintu byiza. Ariko reka ngire ikintu babwira, abantu bakuru b'icyo gihe ntago bakubwiraga amagambo mabi y'ibintu bibera mu ngo zabo. Mwarahuraga bakakubwira bati kuzi gukora, ukaba ufite imbaraga, ukaba uri umukirisitu. Ibyo ubwabyo ni ibishoro bitatu bishobora gutuma wubaka rugakomera. Iyo wabaga uri umukirisitu udakora, barakubwiraga bati we bizakurushya kuko uri umunebwe. Ikibazo gihari uyu munsi rero, abagabo basigaye bajya kuguza amafaranga abasore, abagore basigaye bajya gutakira abakobwa. Yarangiza akamubwira ati umugabo nta kigenda, ndi nkawe nazigumira uko ugize gute uko umeze. Kandi abasore nabo bafite ikigeragezo nanone cy'umubiri. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko kwikinisha ari icyaha, ariko abasore kuko bafite umubiri wuzuye umuriro, arimo arareba akabona najya muri ibyo bintu azakuramo imbwa yiruka. Yarangiza nanone akabona guhunga ngo ashake nabyo, arimo arahabwa amakuru y'abashatse barimo kujya kwahukanira iwe kandi akiri umusore, agafata umwanzuro wo gukora iby'Imana itemera, akangiza umubiri we akikinisha. Ni bande bumvishe radiyo muri iki cyumweru? Radiyo ndetse babishyize no ku gihe. Umugabo wapfiriye muri Kenya yikinisha, mwarabyumvise? Yego. Umugabo yaramaze imyaka 2 adahura n'umugore we, yaracitse mu rugo, aragenda agiwe. Noneho ngo umunsi umugore yagiye kumushaka, agezeyo asanga harafunze, arakomanga abona ntibakingura. Polisi iraza baramufasha, mu gukingura basanga umugabo yapfuye, kandi yapfuye arimo kureba filime z'ubusambanyi kuri telefone ye. Bagiye kumupima basanga yikinishije, imitsi yo mu mutwe n'iy'umutima biraturika. Ndagira ngo mbabaze, uwo muntu mu kumushyingura bazashyiraho indabyo bandike ngo naho mu gitondo cy'umuzuko? Ni ukwandika ngo igendere ntituzongera kugira gute kukubona. None ndagira ngo mbabwire ibintu Elena White yanditse kuri iyi paje ya 325 kugeza kuri paje 329. Elena White yerekanye ibintu bitumye abasore bacu barumbye, kugeza ubwo mu basore 20 ubura n'umusore umwe. Kandi ibi bintu buri muntu wese uri bubyumve w'umusore ukumva harimo kimwe, usaba Imana igufashe, kuko icyaha kimwe gishobora gufunga amarembo y'ijuru. Tujyane. Bibiliya ubwayo irabanza ikatubwira ibintu bikomeye. Zaburi 127. Zaburi 127. Zaburi 127 umurongo wa 4 kugeza ku murongo wa 5. Ubundi byari umugisha kugira abasore benshi, ni n'umugisha ku itorero kugira abasore benshi. Bibiliya iravuga ngo nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore nabo bagira gute bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Mu magambo make, urugo rufite abasore benshi
rwakagombye kuba rufite n'umugisha mwinshi. Umubyeyi w'umumama ufite abana b'abakobwa n'abahungu bageze muri ya myaka myiza, yakagombye kuba bamugira iruhande iburyo n'ibumoso, uwo mubyeyi akamera nk'uri muri paradizo. Itorero rifite abasore 200 ryakagombye kuba rimeze nka paradizo. Umukuru w'itorero, umuyobozi wa Mifemu n'uwa Jiya bakagombye kuba barimo kuvuga ngo ntidufite ubwoba bw'ahazaza h'iri torero kuko dufite abasore bashoboye kandi bashobotse. Ariko Satani yarabicuritse. Ukugira abana benshi b'abasore ni kuba uri umunyabibazo. Mwarabibonye? Ubu hari ubuhanuzi Bibiliya yavuze bugiye gusohorera ku bantu. Bibiliya yaravuze ngo abagore b'ingumba bazishima ku bagore bagize gute? Babyaye. Hari igihe utakira umuntu ukamubwira ukuntu umwana wawe yakuraje ku ijoro, abana bawe b'abahungu babafunze, abandi bashwanye n'abagore babo, waba urimo kurira. Wa mudamu utarabyaye akajya ku ruhande akabwira Imana ati Imana warakoze, aho kuma nka bariya birutwa nuko naguma uko ngize gute ukomeze. Birababaje kuba itorero ryagira ubukene rifite abasore. Satani rero agomba guteza ikibazo kugira ngo abantu barumbe. Muri ino minsi hari ikibazo cyitwa ubushyuhe. Ni indirimbo numvise, ni amagambo yavuzwe n'umukecuru. Umukecuru aravuga ngo abakobwa bafite ubushyuhe n'abahungu bafite iki? Ubushyuhe. Noneho umunyamakuru afata ako kantu arakagira, karagenda karamamara ahantu hose. Kamaze kwamamara, sinzi undi muntu aragenda ajya muri studio, afata ya magambo arayatondekanya neza, ayakubitamo ingoma, ibyara indirimbo yitwa ngo abakobwa bafite iki? Ubushyuhe n'abahungu bafite ubushyuhe. Ariko reka ngire ikintu babwira. Bibiliya ivuga ngo iki? Zaburi 78 umurongo wa 63, umuriro utwika abasore babo, abakobwa babo ntibagira indirimbo y'ubukwe. Ibintu ni bibiri. Iyo abasore buzuye umuriro, abakobwa ntibashobora kuzongera kubona indirimbo y'iki? Ibi bintu bisobanuye iki? Hagira umukobwa n'umuhungu uzabamfashe. Iri somo murumva ryerekeje kuki? Ariko abahungu ba hano bagiye, abasore nta musore ubu ngubu nabona umfasha gusobanura Bibiliya. Yego yashyize ejo ngwino rata. Hari abantu baba bashaka kwigira abantu b'abakiranutsi mu rusengero. Yego rata, wumvishemo iki? Icyo numvishemo, iyo abasore bapfuye, iyo byanze, iyo nta kiziri bafite, iyo wabatwitse bagakora ibyaha byinshi, abakobwa babihomberamo kuko nibo bare kuzasanga b'abasore, n'abasore byarabacanze. Akira rata, mugabo mu muhamashye rwose. Ni ukuvuga ngo biriya binavuze ntacyo ndenzaho. Iyo umuriro watse mu basore, ukabona abasore barimo baragendana n'inkumi, abakobwa bacengera mu ngo z'abasore babasura, ukagira ngo ni nka kantine zicururizwamo amata, bose buri wese aza. Hari ingo ureba z'abakirisitu ukumva isesemi irakwishe. Saa 3 hinjiye umunyeshuri, amazemo isaha arasohotse. Wajya kubona ukabona saa 8 hinjiyemo undi mukobwa urangije kaminuza utangiye gukora akazi, akabyuka saa 10. Wajya kubona ukabona saa 12 hinjiyemo uvuye muri repetisiyo, akaharyama akabyuka saa 3. Warangiza ukumva umuntu arakubwira ati harya usengera, ukamubwira idini ryawe, ati shati mufite umukobwa, ati ni ikirara, ati we wagira ngo ni kuri bariyeri cyangwa kwibagiro, mufite umuhungu byararangiye. Se buriya muteganya iki ku bantu bameze nk'abariya barutwa natwe turi mu kabari? Kaba kabaye ntikaba kabaye. Ubu rero dufite abasore umuriro wuzuye, n'umukobwa wo ku rusengero aza gusura agahita amwurira akamusambanya. Uwo muriro ni utumye tubura indirimbo z'iki? Z'ubukwe. Indirimbo z'ubukwe zabaye nke. Ubu hano hari abamama barimo gusenga bavuga bati Imana
uyu mukobwa n'uyu muhungu ndabona begeranye kandi umukobwa yatse, none Mana ndabigenza gute? Umfashe ntazankoze isoni ku mugaragaro. Niyo mpamvu hari abagera ku munsi w'ubukwe ukabona umumama arebye umukobwa wararize, aba yibuka iminsi yagiye ajya kumukura mu ngo yakwamyemo, heza akavuga ati Imana irahemba pe. Akavuga ati Imana ibyo uyu munsi birarangiye, ibyo ubutaha nabyo uzirwarize. Ariko nagira ngo mbabaze bashiki banjye, ninde wababwiye yuko korohereza umusore ari byo bituma gutekerezaho? Aho ugiye uwo mukundanye wese ni ngombwa ngo usambane nawe kugira ngo agire igitekerezo? Ubwo se uzajya kubana n'uw'Imana yagupangiye mu myaka 5 uryamanye na bangahe? Uzahorana amateka y'umwanda ku buryo uzayahisha n'abana bawe. Ibi bintu biratangaje. Ariko Zaburi y'144 nahasomye amagambo 144 umurongo wa 12. Bibiliya igaragaza ko dukwiye gusengera, gufasha, kugira inama, gukurikirana abahungu n'abakobwa bacu. Kugira ngo bigende gute? Kugira ngo abahungu bacu babe nk'ibiti byikuririza bakiri abasore. Dukeneye abasore bakura bafite icyerekezo kimwe, batameze nka bya biti bigenda byikaraga. Biriya nta muntu ubikoramo ikiraro, nta n'umuntu ubikoramo ipoto yo gucanira abantu. Ugomba gukura uri igiti gifite icyerekezo, ugakura uri igiti gikomeye ku buryo bene wanyu bazakwambukiraho, ababyeyi bawe bakakwambukiraho, urugo rwawe rukakwambukiraho kandi ntiwiyase. Dukeneye abasore bari strong. Wa mukobwa we nujya gushaka umuntu uzashyira mu buzima bwawe, wigendera kuri filime z'impinde. Filime z'impinde nakuze nzireba, buri minota 3 najyaga kubona nkabona bari barimo kurwana barabihinduye, agahita ajya gusura sheri we, yagera agahita amushyira akarabyo, yamara kumushyira akarabyo agahita amuterura akamushyira kuri moto, bakagenda, umugabo arimo kuririmbira iki? Umugore. Udufilime tw'abahinde twerekana urukundo buri minota 5. Hari n'umuntu ujya gushaka akagira ngo buri minota 5 mu rugo haba hagaragara ikimenyetso cy'urukundo. Wapi? Ubusa umugabo niba atashye ari umukarani, shebuja yamuciriye mu maso, uragira ngo ahita azaseka azanye ururabyo? Ari wowe warutahana. Rero hakenewe abantu bakomeye mu mutwe, bakomeye mu kwihagararaho no guhangana n'ibihe kuruta ibintu muba mwitekerezamo, kugira ngo abahungu bacu babe nk'ibiti byikuririza bakiri abasore, n'abakobwa bacu bamere nk'amabuye akomeza iki? Imfuruka. Nujya gushaka umukobwa muzabana, uzamenye ko ni ibuye rikomeye. Ubundi mu mfuruka zacu, mu buzima bwacu mo hasi hashashemo ibuye ry'urutare ryitwa Kristo. Imana irabizi ko umuntu uzashaka agomba kuzagenda kegera Kristo, kugira ngo Kristo akurwaze nawe urwaze wa muntu. Kubw'ibyo rero umugabo uzabona ari mwiza, uzamenye ko hari ibuye rishashwe neza muri fondasiyo ryitwa umugore mwiza. Rero mwabakobwa mwe, ni byiza kugira isuku, ni byiza gusa neza, ariko nanone ntago dukeneye abantu bazaba dekorasiyo gusa, dukeneye n'abantu bazajya muri mwikoreze. Reka njye ikintu babwira aba bamama mubona baraha, nimubona batavuga amagambo menshi ntimukagire ngo nuko batazi guseka, ahubwo bikoreye ibintu biremereye by'ingo zabo, by'iterambere ry'ingo zabo, agakiza k'abana babo. Kubw'ibyo rero ibyo bintu bibagira abantu baremereye, bakomeye, badahutazwa n'ikintu kibonetse cyose. Rero mwabakobwa mwe, ndabasabye, mugomba kuba musa neza, mugomba kuba mwambaye neza, mugomba no kwigirira icyizere. Nicyo kiranga umukobwa. Ariko shaka ukuntu wibikamo ubukristo, kuko buzakenerwa iwawe. Hari icyo nifuza kujyaho cyihuta, ibintu 20 Ellen White yavuze, ndavugamo bike cyane
muri iki gitabo cyitwa ibihamya by'itorero volume ya mbere. Ikintu cya mbere Ellen White yabonye ko ikintu gituma abasore barumba cya mbere ni ubugoryi. Yeretswe yuko ari ubugoryi bw'abasore kubwo kutiga ibyanditswe byera no kutumvira inyigisho za Bibiliya. Abasore bakwereka yuko ari abanyabwenge ariko ugasanga bafite ubugoryi mu myanzuro bafata. Imyanzuro bafata impamvu iri mu bugoryi nuko batiga ibyanditswe byera. Icya kabiri yerekanye, abasore bafite ubwenge bwuzuye ubupfapfa n'imigambi y'ahazaza mibi. Wanyihera ikintu cy'ikigabo gifite amafaranga, nagikuraho amafaranga nkabona visa nkigira muri Amerika no mu Burayi, narangiza nabona amafaranga nkazatumira kanaka twiganye muri segonderi tukabana. Uriya niwe wangerega nubwo akennye. Ukumva umuntu afite iyo migambi arimo aranapanga, ukabona umukobwa w'imyaka 23 abanye n'igisaza cy'imyaka 58, ku munsi y'ubukwe amafoto akayihanganira, agahita abwira ikigabo ariko inzozi zanjye kwari ukuba muri Amerika mu ndege. Bagerayo akakireba agahita akibwira ati rero ndumva tuzabana amezi 6 ntangiye kuguhaga. Igisaza kigatangira kiti hoya ubuzima bwanjye nabukuziritseho. Agahita ahamagara umwana wihuse ushyushye muri Afurika, bagahita babana, ukazaza ubaca iruhande barimo guca indabyo ukanuriye mu myotsi. Abasore bafite imigambi mibi y'ahazaza. Icya gatatu, ibiganiro by'imburamumaro by'abasore byibanda kuri moderi n'uburyo bagaragara, nibyo biganiro batindamo. Bitese sawa, ariko sha inkweto noneho ni hatari sha. None se uravuga inkweto, wabonye isakoshi, uzi ko iyi sakoshi kuri ya rusengero dusengaho ni mama kanaka wa undi w'umusirimu ufite amafaranga uyifite, nanjye twenyine niba nkubeshye Imana inyice. Murumva uko icyo bita kurahira? Inkweto bayivaho bakajya ku musatsi. Ninde wawukaraza uyu musatsi sha? Ni kanaka ariko ntabwo yabigenje neza, ubu niriwe mbabaye isabato yambihiye. Gusa umuntu ukorera mama kanaka, wabonye mama kanaka uyu munsi ukuntu yaje yambaye? Wabonye ukuntu umusatsi umeze? Hariya hantu ndahashaka, nzahajya, amafaranga nubwo ntakora sinzaburunjyanayo. Ariko ni ikibazo, si ikibazo. Umwanya babonye baganira ku bintu bidafitanye isano n'ibintu marayika yakwandika mu gitabo cy'ubugingo. Ikindi cya kane, bakunda gutega cyane amatwi imiziki ipfuye. Muze kujya muri iki gitabo, mwababyeyi mwe ndabasabye, ibi bitabo ni mubigure mubishyire mu ngo zanyu. Umwana wawe ujye umurangira page ayisome, natayisoma bireke, ariko hari inama ziri muri ibi bitabo. Kumva imiziki, indirimbo ziriho ni ubusambanyi bw'ubugoryi gusa. Izi ndirimbo muzumva ukumva ikinyarwanda nturimo kugishyikira muze, ntuzagire ngo nuko utari umunyarwanda, ahubwo ni ikinyarwanda kirimo ubusirimu n'ubupagani n'ubugoryi byabyaye ikinyarwanda kindi. Papa wanjye yaguze igare, ubwo umusaza uri muri tagisi akagira ngo ni umubyeyi waguriye umwana w'iki. Naho umuntu arimo aravuga urugendo rwe rw'ubusambanyi. Izi ndirimbo mwumva, mugerageze muve muri izi ndirimbo. Guturuka ku mwaka umwe kugeza ku myaka 16 y'ubuzima bwanjye numvise indirimbo z'isi. Byatwaye imyaka kugira ngo nkunde indirimbo z'Imana. Uyu munsi nkunda indirimbo, ngakunda abaririmbyi ku buryo ubuzima bwanjye no gutegura ikibwirizwa mba ndimo kumva indirimbo z'amakorali atandukanye. Nimwitondere mwabajene mwe ikintu cyitwa indirimbo z'isi. Harimo uburozi Satani ashyiramo. Cya gatanu, Satani yize abasore neza, ingingo zabo yarazize ku buryo Satani azi ingingo z'umubiri yashitura abasore bagakora amahano. Aya ni amagambo Ellen White yanditse. Yarabize ku buryo buri musore wese Satani azi urugingo rw'uwo musore Satani ashobora gukoreraho
uwo musore agakora amahano. Hari umuntu uhereza akaboko bikaba birarangiye. Hari abantu Satani afite akaboko, hari abo Satani afite amaso, ku buryo yicara ukamubwira uti ndagushaka akanga, ukamwereka ikintu agahita aza agikurikiye. Ibyo bintu ubundi nabonaga biba ku bana. Umwana hari igihe umwana kwigiraho ukabona umwana urimo uramuhamagara ngo aze ukabona ntaza, ukazamura nk'igiceri cyangwa inoti ukayimwereka gutya, wayikurura ukabona ageze gute, azanye nayo. N'abakobwa benshi nabo nuko Satani yabafatiye ku maso. Iyo urambuye ikofi byibushye ujya kubona ukabona araje. Urugingo ufite Satani yafashe n'uruhe, ku buryo aramutse arushituyeho gato wakora amahano. Hari abo Satani yafatiye ku busambanyi, mwicarana ahantu mu mwijima gusa, warangiza agahita akubwira ati sinzi uko byaje nshiduka twasambanye. Hari umuntu Satani yafatiye ku munwa, aho ageze hose ahorana icyaka. Iyo ari ahantu barimo gucunga ahantu yakura byeri agahita yinywa kandi abantu ntibabimenye kandi ari umukirisitu. Urugingo rwawe rw'umunwa Satani yararufashe ararufite. Hari abo Satani yafashe ku mazuru, ku buryo badashobora namba kuzigera bashaka, kuko bashaka bo bahuje ubwoko. Iwanyu bakaba barubatse systeme y'ubwoko ukayikuriramo, kandi nawe warangiza ukayubaka, ku buryo uganira n'umuntu ureba izuru, byakunda ntibyakunda. Ariko ikintu nkundira isi ni kimwe, umuntu atoranya undi ngo bajye kubana bahuje ubwoko, bamara n'amezi 3 ndagahita atangira ati tuwo gatsindwa we ntabwo uri imfura. Kubera iki? Imfura ni ifite Imana, naho ibyo murimo byose ntacyo byatanga. Mu minsi iri imbere tuzasigarana amoko abiri yonyine, abakire n'abakene. Tuzasigarana amoko abiri y'abakire n'abakene. Ena White yagaragaje ikintu cya gatandatu. Abasore bafite inshingano ariko ntabwo bazi uburemere bwazo, kubera ko boroshya ibintu byose. Mama wawe bakakubwira ko arwaye diabete, papa wawe afite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, warangiza ukabona umusore nta kintu bimubwiye, isaha yabyukiraga niyabyuka, barangiza rimwe na rimwe bakamubwira bati papa wawe yaguye muri koma yongeye yavuyemo. Umusore ukabona ne cyicari waba arimo arakanda telekomande, iwabo niwe mukuru, ntabwo arimo kumva ko papa we na mama we bafite ibimenyetso by'uko bagiye gupfa, bakamusigira barumuna be, agakomeza akaba ikigoryi, ukabona arimo aribera umuntu w'inzanga uri aho ngaho. Kandi ubwo bwanwa bwaraje, arimo arabwira mama ati mpa 300 yo kwiyogoshesha ubwanwa. Ubu se ndaca mu bantu n'ubu bwanwa? Ubwanwa ni ubwa mama wawe. Nagira ngo mbabwire, n'ubu mu itorero abasore bafite inshingano ariko ntibazi uburemere bwazo. Byaramubabaje cyane. Ikindi kintu gikomeye Ena White yabonye kibabaje, abasore basuzugura ababyeyi babo, ntibabumvire, bakirengagiza n'inama n'impuguro z'ababyeyi babo. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo wumvire so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana igira gute, iguha. Kubw'ibyo rero nutumvira so na nyoko uzaramira muri gereza, bazagufunga ukubitemo imyaka 30. Ujye uhura n'abantu bakuzi kera bakubwira bati warashaje uraramye, ubabwira uti ndaramye, ariko wibuke ko waruramiye muki mu byaha, cyangwa ukubita imyaka 20 urwaye uteguka ahantu na hamwe. Ndabinginze mushaka uburyo musiga amavuta ku matwi, ugerageze utangire wumvire inama z'ababyeyi zizakwambura ndashaka kuwucamo. Ari kuri pressure rero yo kugira ngo utazacaho yaciye. Papa wawe nawe nuko, mugerageze mwumve. Ikindi kintu Ena White yavuze, abasore n'inkumi bafite urukundo rugurumana, barimo bararushoramo imbaraga
kandi ikindi kubera ko nta nshingano bikoreye, urukundo rwabo rubajyana mu gupfusha igihe ubusa. Mu gitondo yagiye gusura umukobwa biganye, nimugoroba yagiye kureba umuhungu biganye, yarangiza agataha yayura ashonje arimo gushwana n'abakozi ngo ko batarahisha yiriwe ku kahe kazi. Ndagira ngo mbabwire, Ellen White yakomeje kureba yuko abasore bafite ikindi kibazo gikomeye. Iyo ibyo bashakaga by'isi batabibonye, n'ibyiringiro by'iby'Imana birayoyoka. Yaragiye gukora ubukwe yashyushye, none umugabo aramucitse. Yaragiye kubona visa yo muri Amerika, none biragaragara ko visa ibuze. Yaragiye kubona akazi, ndetse yari yaremeye arasambana yihishe kugira ngo ahe ruswa y'igitsina wari ugiye kumuha akazi kugira ngo azagire icyo ageraho. None birangiye nako atagize gute, atakabonye. Aricara agahita avuga ngo no gusenga ntacyo bimaze. Nibwo uzajya kubona ubone umwana yibereye mu cyumba, papa we na mama we barimo bararirimba, bakamuhamagara bati kutaza muri saro, akakubwira ati mwishyushya mu mutwe mugende. Niwivumbura ku buzima ukivumbura ku Mana, nta kintu na kimwe uzapfa ugezeho, ntacyo. Abasore bafite ikibazo gikomeye. Ellen White yanditse yuko bipimira ku bandi, barwaye indwara y'urwiganwa. Iki ni nacyo gituma batagira umwimerere, urwiganwa. Njyewe mu buzima busanzwe nkora mu burezi, abana baba bafite itsinda ry'abantu nk'icumi bagendamo. Bakora ikosa ikigo kigapanga kubirukana. Muri abo bana haba harimo amatsinda atatu. Hari abo iwabo baba bafite amafaranga, bagahita bamubwira bati kwiga inaha ndabona byanze, reka tujye kukujugunya muri Amerika bariho wiga. Uwo ni uwa mbere mwirirwaga mukorana amafuti. Aba kabiri ni abana n'ubundi baba bavuga bati iwacu n'ubundi banyohereje aha kugira ngo ntangiza, ntibazabura ahandi bagira gute, ahandi banshyira. Aba gatatu ni ababa bibuka yuko iwabo bagurishije n'ihene n'imirima kugira ngo baze kwiga. Kubw'ibyo rero ntuzagire umuntu wishinga kuko ntimusangiye ibibazo. Yambaye neza, uzi byavuye he? Abonye umugabo mwiza, ubukwe bwari bushyushye, uzi bwubakiye kuki? Hari ukuntu kera turi abasore wajyaga mu bukwe bw'umuntu ugasanga inyama barimo barazitanga, amafoto aracicikana, abantu buzuye sare, ugahita ubwira Imana uti uzampa umugore nk'uyu, nurangiza umpe n'ubukwe nk'ubu. Nyuma y'amezi abiri ukajya ukumva ngo umugore yakubise umugabo inyundo. Ukabwira Imana uti narivugiraga. Mujye mwirinda gusaba Imana muhubutse. Jya ushaka ku buryo usaba Imana ibintu by'umwimerere wawe. Ellen White yanditse yuko abasore batinda cyane ku byo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara, bikababera intego nyamukuru yo kubaho. Ikintu cya mbere ni ukurya. Iyo barimo kuganira uba wumva baganira ibintu, ariko sha wari warya ifiriti yo kwa kanaka sha, hari umutipe twari inshuti yanjyanyeyo shawo, mbega ifi shawo. Nuko nyine byarangiye nabi, nanjye by'uwo mutipe sinshaka kubisubiramo, ariko inkoko narayiriye pe. Hari ahantu bateka inkoko, uzashake rero. Hari umuhungu, hari umubogari wanjye nyine, ariko twagiranye ikibazo, ni wa undi nakubwiye yuko yanteye inda nyikuramo. Uriya yaranjyanye, nkazaza mbona barimo barazana amafi ameze nk'ifusha, abantu bararya pe, ukumva abakobwa barimo baraganira ibintu nk'ibyo, isaha amasaha biragashira. Abasore batinda ku biryo, bagatinda ku kunywa, bagatinda ku kwambara, kugeza ubwo bihinduka intego nyamukuru z'ubuzima bwabo. Gutekereza ibiryo, imyenda n'ibintu byo kunywa. Abasore bafite icyifuzo cyo guhindura amasura yabo bifashishije abanyabugeni n'abafotozi. Aya ni amateka yari ariho mu gihe cya Ellen White. Mu gihe cya Ellen White
bari bataragira imiti yo kwitukuza. Iyo wajyaga kwifotoza, ugufotora yabaga afite ibintu ari bugutere kugira ngo use nk'uko ubishaka. Yabaga afite uburyo ari buhanagura amafoto inshuro nyinshi kugeza igihe hasohotse ifoto ikuryoheye ukavuga ngo iyi niyo ndi bujyane. None uyu munsi dufite make up, umuntu aritera ikintu, urya kubona ukabona umukobwa bamuteye ibintu wasaga nk'ukunze, ugasanga yabaye inzobe nk'uriya mudamu uvuye hano. Noneho hari gahunda bazanye mu bukwe ngo yo kuriza abageni, mwarayibonye? Ujya kubona ukabona bacuranze indirimbo, bazanye ubwana bw'umukobwa buramurijije bukamuriza. Ubundi abantu bisiga biriya bintu baba bafite n'inzara bacometse, ku buryo irira rijya kuza ukaritegera ugahita urijugunya.